higo vugisha ukuri nukabeshye cyuri inshuti yego naranamusuye no inshuti amusuye arwaye sanga yarabagishije nda sanga yari yarambiye ko ari ibinure biri mu nda azajya gukuzamo eh naramusuye nyine of course barabikuyemo wabonye bikora ameze neza pe biramubereye n'ubese turamukira mwe mukoresha imboga nkoranyambaga muri Samsung 250 twabashyize igorora do uburi munsi turi gutanga gigabyte 5 za internet ya Mango 4G kubuntu aha ni ku 10 bambere badufollowinze kuri Twitter Instagram TikTok ndetse na YouTube channel yacu hose ni Samsung 250 i Rwanda akarusho kubakurikirwa n'abarenze 1000 kuri konti zabo bwita aho turakuba kabiri tuguye gigabyte 10 ikitonderwa uratwandikira kuri Instagram yacu utwereke ko dufollowinze aho hose icya kabiri uratwemerera kugaragaza ku mbaga nkoranyambaga za Samsung 250 ku iyo internet twayiguhaye igihe cyose wayitsindiye ku bindi bisobanuro watwandikira kuri izo mbuga nkoranyambaga cyangwa se ukaduhamagara kuri 0788 31 38 91. Nanone ndagusuhuje kandi nizeye ko umeze neza cyane aho uri hose ure ibiganiro bitambuka kuri MI Empire Global Names of M Irene Kasha Makochero cyangwa se Mordecai mana isirisho aragenze ndabona amaso ararya inda ikaburara yonyine sasha Tetu vugije ukuri cyo mwana arasa neza pe. Merci. Mu myambaro yivanzemo reka mpere hasi kuri rwa rukweto rwa hatari Air Jordan karahabutaka yivanzemo mutuku mweru n'umukara isogisi ni brand kapa mara isinijuru narababwiye ibi bintu kubibona biba bigoye mujye muri kumwana naza byambaye mbivuge amafaranga guri inkweto wowe ibintu byo bita inkweto uzimucya mu Jay Collection nabo barazigira baziguhe zamuka gake gake ukazamuka ukazamuka gahunda ni brownie ukazamuka wagera ruguru gake ugapfa kubona ikabutura jeans nangari ikabutura ni igisarubeti cy'umukara kikoboyi kikiri shakoshi ya miliyoni eshatu fendi mana y'isi n'ijuru ibi bintu nakasa mutwe reba ku maboko yombi n'amabuye y'agaciro yakuye muri mu Misiri hepfo iriya rwose muri za piramide mu ndiba ya piramide baracukura baravuga bati reka dukore dukorere umwana w'abandi ibyo azambara agiye mu kiganiro kuri MI Empire amazahabu gusa wowe urambara ibintu byo by'isafuriya bagiye bagamenya bya dore zahabu tsara shakakoza amafaranga akora ibintu byinshi nubwo nakunda izi nzara ariko zirahenze pe kupita urwara rw'ibihumbi 60 oraho barakubeshya ngo inzara bagashyira inzara za bitatu zirasa n'isengeri aho nde nabibonye buriya sinabonaga cyane cyose urahenze pe komera cyane mabonye ibintu amafaranga guri Kigali kira mu gatuza mu buya gaciro none we silver ndako bazitara harisha ishe neti mu 180 yanditseho DJ gusa indi eshatu ni na 900 yanditseho cyusa mu gatuza gusa ibyo biciro ra warangiza go umukobwa wamwigondera ute ujya mu menya aho dutaka twitahira twirira ibintu by'imishogoro n'ibishyimbo by'imitura dutuze aba bana ibikigali barahenze pe bimeze bitese nta kuntu bimeze hanjye imbere wambaye gutyo ngo abena koko ndacyusa urahenze komera cyane komera n'amahoro
amahoro seka turebe gabyihorere direka no ndiragirikiza kije gihari ariko nagira ngo seka turebe mu kanwa andi mu byagacira arimo sinsetse rero ya so ayo kuyapareye hasi nari kwayigira gahunda byibuka neza nzikura hasi warakize urari abantu bagira ngo apareye ngo ngo ni ibintu ngo by'imirimbo ibintu uburwayi niba kabakange ayi wowe uburwayi nta murimbo urimo ariko ivuta afite muri screen ni nka yindi nabonye DJ Brian yifotoje Brian arimo neza cyacyacyacyo nari sumeze neza cyameze neza Irene nta makuru nta makuru nta makuru wandusha yande yawe amakuru yanjye ni meza ndashima Imana amafaranga pe amafaranga nta ariko tuzayabura ariko muzarira mugeze ryari ubura uracyarira cyane ne ntayo ariko ndenda kuyabona nsigaye mbyumva uracyarira nawe ehe ko bikomeye mbyumva muko ndenda kuyabona cyose uracyarira reka ngo amerwe ya kabiri ongera wisubireho amafaranga ntayo ariko ndenda kuyabona urayakura he sinkora kuva kera korakoraga ngiye nkuza ukora ego narakoraga ariko urumbonye na impamvu ndenda kuyabona kuko nge ndi gukora ibintu wakoreye noneho bigiye kubyara umusaruro ego byahiye byahiye wese wahinga imyaka ubwiye tujya kwisarura rebanzi keruka ba ah abagara den guhinga byo byihorere wajye uhinga cyara n'undi bipfuba ibintu byo guhinga bivemo kabisa ameze nibyo amajoro warayo uhinga ubundi bakarongora abandi byo bireka byo guhinga byo byihorere n'ubundi byagiye bipfa ibintu byo guhinga wowe wizanyaga mba nitangiye ikiganiro neza n'urukazi n'ibintu byo guhinga ugatuma nibuka ko wagiye uhinga ikanga kwera ikanga kumpira ntabwo bihira bihira abantu bose rega ko bigenda uyu mukobwa kubita ibintu hasi ngo abashaka umugabo ngira kubita hasi telefone uyu mukobwa kubita telefone hasi wamundangiye se subwo waramubuze yaramubuze abagabo akaba waruzuye abuze umugabo cyo none se ari hari uwo mfite subwo wamuburiye he muri no Kigali no mu bihugu by'abaturanyi wagiye na Dubai koko uramuburura garuka nago nangiye gushaka amafaranga nangiye mu kazi warayabonye se byibuza kandi nabwiye ko nenda kuyabona eza tu endera story ku komera cyane cyane nari ngukumbiye pe endera story z'ukuntu wagiye Dubai ugiye gushaka ibiceri ugasanga nta biri ukagaruka kwibera i Kigali cyo burakaragaruka yarasekeje kwiganirije komera ndabugira umunwa aho nabuze bindi konta nefite yari irangiye wana fagesha ukuri waragiye biranga ukuri oya nago byanze byakwanga gute se uyu muntu nzi waje uri kubona bisa nkaho abantu bake bagiye mu mahanga bakamara igihe gito bakata bavuga ati karenga rukeri kigali kuko nsa nk'umuntu byanze use sosha so umuntu yari nago yagiye akagaruka sosha yaragarutse babarira duri wose mero gamba ngo sosha yaratorutse nawe yaragarutse ko mbyumva ari Kigali ya sosho mura Aya akari Kigali w'imbeshya. Tusho ari Kigali? Amara ya mahanga umenye bitameze neza. Ntabwo byoroshye. Ariko nge ntabwo ari impamvu ntabwo ari uko byanze. Nagiye kontra. Kuri social tubwire story yawe. Wowe byagenze gute? Vugisha ukuri kandi n'ubeshye cyo. Byagenze gute? Ko abantu bagira hari abakakura amafaranga bakanagumayo. Wowe kuki byanze ukaje tugaruka i Kigali? Njyewe rero hariya hantu nari mfite yo kontra y'umwaka umwe. Narawumaze ndagaruka. Ego. Ukuri. Ah. Kwiye kontra n'ubundi akazi rangi ushakisha nahande kugagumayo. Ego. Kontra rangi ushakisha ahande ariko nabonye nta mpamvu ndavuga reka nje mu rugo gukorera mu rugo. Hari ndi utaya turimba cyari vuga ngo amaboko yaca zakorera u Rwanda we. Naje rege nange gukorera u Rwanda. Hey. Ni byiza cyane. Naje. Ni byiza cyane. Utanga umusaruro mu Rwanda. Karango karagoye. Nje ntakubeshye nago mu kazi kanje navunikaga byo kuvuga abantu bya byaratumye ntaha cyase byatumye nda ntagumayo twaga turi aba DJ bane dukora ku amasaha atageze nko kuri atanu mbese akoraga isaha imwe n'iminota kurumva ko abari akabari kari international
habaga ari umu DJ wa East Africa West hariho n'umukongomani lakini twa turaba DJ batabava mu bihugu bitandukanye yego buryo umuntu ava mu Burundi no mu Rwanda ndi umucurange n'umuganda akajyaho mu Cameroon akajyaho gutyo umva re nago navunikaga we wacurangira ku community yumva ikinyarwanda n'ikirundi ego ariko nabandi kuko igihe nashaka kuba ndiho kandi hari hari aba Cameroon barimo baraspendinga ntabwo naho bumvisha inyarwanda gusa kandi nabo bakeneye kumva imiziki yabo ariko ntabwo nyine byari cyane umva nk'uwo mu DJ mu Cameroon ako biba bitangaje ikintu umwana w'umukobwa afata umwanzuro akavuga ati ngiye mvuye mu Rwanda ngiye kudija hanze akagenda kana DJ wenda bigakunda bivuze ko kwanga byo bishoboka cyane cyane ko abinana tamenyereye cyane amahanga ahanga arahanda munyamwizi iri Kigali arahanda kabisa ubu ntabwo kiri diaspora wapi nabaye kanyarwanda kanyarwanda wibanye bakwitaga diaspora ngo dufite umwana ba mu mahanga yego umwana wacu abahanze none ubu ngubu ibintu byo diaspora aravuze terekada sha dumba wakitahiye ko amahanga ahanda dumba maze igihe yaramenyereye iyo maze igihe uramenyera nanjye rero ntangiye kubimenya aka dumba we igihe ugarimo ntabwo ari cyo urimo yego iyo bari Dubai kandi Dubai ngo nta muntu bajya baho bwene igihugu naranabimenye yego ngo kwa bumeze kose ntibabuguha nagwereza ubwo imyaka ibiri nyine nka ID imyaka ibiri kandi nabwo ikoze amakosa bahita bagutahana bahita bakudipotinga baradipotinga cyane bara baradipotinga cyane ambo Ngizimana urakoze kwizana bara kudipotinze nope no hari ibintu ejo buri umunyamakuru igeze kuvuga mbona abantu bamurebye nabi ariko ashobora kuba yaravugaga ibintu bitari byangaza aribyo nkwibaze ne wabagayo Green P bara mudipotinze ntago mbizi koko nabyo uzi uzi impamvu ntabizi nageze I Kigali hashize nka 3 weeks nyine nawe araza urumva urebyara nabaye byarabaye ntaha atariho ndi rero ntago amakuru nyafite pe ntago amakuru ya Green P yaza okay buranye mbaca kwibariza umuntu ese kuseka uvugishije ukuri nimba ubizi ukuri nabyo nzi koko kantu kamanze ngo ni ukuri nabyo uzi nabyo nzi ubwo ntabwo nakensisita nyine ubwo koko nabyo ubuzi nabyo nzi nsigura n'undi azandabura yemba ngira ngo wazamwibarije se ubwo akahari warya yambeshye uri ama ubwo garantije de wabonye wari wamuhitanye ajyana gusaba imbabazi sha yavuga ubu jantu tutanye imbabazi ziki nimbe binavugaga rero kuko usaba imbabazi nazasaba imbabazi kuko sinabikunda rwose ntabwo ugomba gusaba imbabazi gerageza kwirinda amakosa ndagerageza ikosa riba rihari ni iri mu gihe uvuze ibintu njye niye manje nuko ntabyo nzi urumva bivuze ntabizi nasaba imbabazi kandi bivuze utabizi byo nanjye niba mvuna bikubazaga nimba ubizi kuko sinakishimira ko utangaza ibintu utazi sibyo rata cyane ko ari umu DJ hariya nawe ni umusani ubwo rero buriya nyuma mpita mbikora bati umusani mu gihe umusani wabaga hariya witwa Green koko bari mu deporting kuko ku deporting umuntu ni ikindi kindi aba yakoze amakosa aho hantu yari ari kabisa gakosa gato cyane Dubai nta kintu mwara bumuvugana uhita utaha agakosa gato direct kandi singo wagukora ikintu gikabije cyane urugero rwa hafi nk'ukuntu sinzi hari ukuntu nka Dubai nk'abantu bagutangira ngo ntwarira kano gatelefone yende hama telefone yenda nk'ica umuze yampera umuntu ugenda usuko bibaho ku bihugu Dubai biho birahaba yego rezo ngo abayezo ngo bazajya umupolisi yagufata uri nk'ugweza mu telefone ngo agutwarire mu Rwanda fatema muri disturbing abakriya bagata ku deporting cyo ni ikosa nyine nayo bazo nyako niko ikosa nyine ba deporting umuntu nzi kuri iyo ishu numva nyine mbona ko mwara bari seriye ngo ariko ngo niyo bagufasha ngo urumugi bara ku deporting cyane kumva se ruhenze ubundi wabarukuye umuntu urumwe nagarura yego kandi ruhenze ndirumva numva ko abantu mama bahanga mwakize mwavamvagaye ubura ndanabatinya none se mu mahanga ho nta bakene baba yose habe n'aba homeless amo abese na Dubai aba homeless of course babayo ariko benshi nabonaga babaga ari abahindi abahindi ni akaba ari mayibobo ya Dubai
none n'abantu bose ni bakadukanga naha naho bata ngira umuntu uzayo gukanga naho bataba nyine nakumbaza yego ajyangura biyobewe eh aca bankubaza rega aho wembwe amakuru ya Canada ganyumvira cyabazo cyabere rero wanumiye aranagutumiye twatumiranye ah kandi buriya harya ngo ni iki bitica umutumirano simbizi ngiye rero ubundi nubaka ngiye rero ibimenye mukoye kuri ni kwica umutumirano eh ukuri eh nkubu ngubu rwose aramakuru avuga ko nabe bakudeportinze yego kana kuri ni kwica umutumirano umuntu wabivuze nabazansaba imbabazi tu wakoze amahano mu hari ya rwose niyo mpamvu temere no gusubirayo kugira ngo mbikumvishe eh ahubwo cyusa wemere gusubira Dubai wampaye itike se ukareba ko nejo nagenda yego iyo ni ukigiye kujya nishokora eh Anzu giye kugatamira eh okay kosha akabakobwa sha akukano akukano nako burana apfa ko kamenye eh sha nta kintu zinkatwa koko ubu nzina rabero urawo taratugura koko ubu ngura na rabero koko nawe ngejeje amo ni romantique nazo bazigura eh amo ni romantique yako kongayigura undi muntu eh undi undi we nayimugurira nagura imugura sahubwo imwe se cyagwe Tabata nimo bicane urange kuri ibyo bintu. Ego romantic. Zina mo koyazo. Wow. Arizo bita Santa Fe. Aha. Iso rabero. Enda zizi cyane buri iki. Rabero is fantasy. Ego ko. Ego fantasy. Fantastic. Cyane cyane. Ah genda zizi buri rabero. Ahubwo twikomereza umbwire ikintu bagudeportinze bagurukaye bakwirukanye mu gihugu cy'abandi ngo nuzaga cyusa wakoze iki kugira ngo bakwirukane hari ese urota guhaye ikintu icyo ari cyo cyose cyangwa original giherereye muri Amerika ubushinwa Dubai cyangwa ahandi unyuze ku masoko akomeye kandi yizewe karundura nka Amazon Alibaba eBay Apple n'izindi akiri igisubizo dore ngiki iguriro ramba gize icyo ushaka kuri ayo masoko rero ubundi utugane tukikugeze ku minsi 7 kandi dashobora kurenga 14 dore dukorera hani Nyarugenge mu nyubako ya TCB Town Center Building inyuma ya Simba Supermarket ni floor ya 3 cyangwa se Western application yacu muri telefone yawe igurira shopping ushobora no guca kuri website yacu wa www.aebziriguriro.com byombi bikora neza cyane ukeneye ubufasha bwihuse duhamagare cyangwa twandikire kuri WhatsApp 0788161680 umva aka kantu ushobora kwishyura 50% anduka yishyura icyo watumye kikugezeho iguriro serivisi yacu ni vuba kandi rizewe kandi potinze uko niko kuri Nago andi potine. Waje bishaka. Abantu barabiza baravuga barazikuvuga muri comment. Naje bishaka. Kucyo afashe umwanzuro wo kuva gukora mu mahanga bavuga ati ngaruka Kigali wameze mahegire. No, wewe se kwagiye Canada kwagarutse. Ako so ko nkubajije wansubije. Nari ukanye umuntu wagiye gushaka amafaranga n'uwagiye gutembera. Abantu baba batanga. Ariko no mu Rwanda arahari. Nagiye yo mfite contract y'umwaka. Yego. Ndakora urarangira. Ndagaruka kuko no mu Rwanda aba DJ like harimo akazi kenshi k'aba DJ ndavuga rero n'ubundi reka subire mu rugo ubona nta kintu byagabanyije ku izina ryawe hano mu Rwanda ntiwasanze barakwibagiwe cyangwa se byaragabanutse kubera kuguna rumeze imbere yo kugenda byaragabanyutse kabisa ko ari mu dogeta mbaza ngo muri mu Rwanda n'umuntu ugiye kumpa n'umuntu wenda ariko nari meze nk'umuntu uri mu mitwe y'aba DJs enda n'aba bossi Ndema menye ko nagiye kujyanzo ngiye mbumvishe ko nagarutse ibintu birebije no mwaka ni munini aho mba nkubwirira ko rero no buriya kora makosa uragenda ukajya kuba mu DJ zo hanze kagaruka Kigali byo kugaruka mu rugo ntucano ngo ubugwire abantu uti nagarutse nimwongere kuncakira iburayi dako Dubai nyamuneka Aziya oya nagarutse bari bazi kuri umunya nyine uri kuba muri Aziya. Wemva umuntu agiye akamara amezi atandatu ari kwita wumva ko byanga bikunda yagiye gukorera aho hantu. Pantu we baragize ngo rwose bawe umunyazi ya Burundi. Oya nago namuba. Nago nabo umuntu. Fikira abantu ko hari baguha akazi. Cyane ko nagafite we nago cyo burakazi.
Yes. Ntako mfite aba boss mbabarire mu mpakazi. Ndabinginze abantu bafite amaniversaire ubukwe nibindi birori mu mpakazi naragarutse. Ba anniversaire badija? Eh? Wena ugura DJ anniversaire? Gesa ndu DJ? Eh, nakurasha ku DJ sorry. Ngoja ibintu bikat. Nibyo birajya. Kende ke kwirwa ni mari risukacu. Ga gushiremo. Eh. Nago narinzi ko ibyo bintu bibaho buri. Eh, urumva abantu bari bazi ko takibe Kigali pe. Ya naraje, maze nigihe, sko maze amezi atandatu. Wihishe. Atanu. Ariko ngo waje warakobanye, arandahiye. Bina banjire kujyanwa no mbanze n'ingaruka. Ariko muzi ubwange abakobwa. Ngo waje warakobanye. Nawe iki kirahure uzaniye mu cyuzanaga bari cyo. Jiribereze ni kirahure cyiza rwose mbabarira. Oya subireho Jiribe. Zani kirahure cyiza kandi ushyemo na kaisi ibikonje. Wo wagira ngo cyusa usangura cyangwa ugakura amakosa Jiriberi wowe. Ako mana we. Oya naje tukwabye narananutse cyane. Yego. Ibi byarabye byarananiye. Byarananiye pe. Ibiryo byahariye. Yego. Igerageze ngo nje gukirayo nkumva ni nk'ikijumba kubera babiri mu isukari birayi byaho eh ibiryo byabyo byaragucanze eh kuko none ntanitekeraga byarakome byaragoranye cyane urumva nagombaga kurya ibyo bampaye ntanitekeye bwa wanitekeye ukuntu ushaka no kwitekera cyasuka natuma wenda no mu Rwanda abantu banatumye ibintu kabiteka ako nari kwitekeye ko disi wagarutse arabaye umukobwa yigwe cyane eh ngimo ngo yagize umukobwa ngabashaka umugabo niko bajya bambiye ni umuntu ya ariko buriya mu buzima umuntu udahinduka ni umuswa n'umusazi umuntu wese rero utekereza neza ugomba guhinduka wagiye uri kaboyi ngo ruka warabaye umukobwa oya ntago nari kaboyi ubwenda nambara ari imyenda nambaraga abantu batishimiraga bakabifata ukundi kandi ubu ndayambara si cyane ariko ndayambara ubizanye ako nabyaka boye ari bari atari tuvugisha ukuri na cyusa mu cyusa uyu nguyu cyusa w'umuhungu arakubonye arika ngo yego ngo uko abaye umukobwa kanje byanteye isoni sakumanya kikaga ngo uko abaye umukobwa bari bazi kuri ka boye buri abantu benshi ni kwa yena bakwitaga mu niyo mpamvu nanjye nabihinda tinganye anzi ko rwose ngo buriya ngo wowe ngo cyabana n'abakobwa bagenzi bawe ntabwo nabikora kiriya ni cya Imana yangurunuka bazi ko ari byo ukora irimbura Sodoma na Gomora ni njye njyenyine ubikubwiye hoya ntabwo ari wenyine ubimbwiye ariko umuntu nzi neza unzi ntabwo yanyita umutinganyi ukuzi neza umuntu nzi neza eh ntabwo yanyita iki kintu kubera iki kubera ko nabizi ko ntari we arabizi urukundo ukunda abahungu ibaze kuvuze ngo ibyo bintu birimo urusenda bimeze bite umuntu nzi neza ntabwo yabinyita ukuzi neza neza kujya utuma batakuzi neza bagira ngo uriwe biyambere ku tuntu tw'abahungu ahubwo nyine abantu batanzi neza ntabwo ari ibyo kubona umuntu ukamujajinga ibintu kandi utaramumenya yego oya ubwo batangiye kugenda babihindura kuko urumva utangiye gusa n'abakobwa none nabonye n'amafoto muri Dubai eyi yawe si wambara amajipo amakanzu amakanzu ye ntabwo biraza ari ukuntu noneho ikinyarwanda nshya burangiye ikunda iyo ubivuze mu kinyarwanda bihita bisa ngo ndingana ariko iyo ubivuze mu kinini cy'ikindi amabikini bahita bumva ntacyo bitwaye ariko nk'uko mvuze ntiho si wambara n'amakariso gusa ukapostinga wasanga kibaye ikibazo waba unsenyeye kandi koko wa mafoto narayabonye yego ikinyarwanda kirakabije narahindutse pe wageza niki cyaguhindiye ku buryo uvuga uti ibi byo kwambara gutya ntabwo bikunda hano numva nagiyeyo nkomeza kwambara style nambaraga za ki z'abajama none ba reke aba bosi baranyicaza barambaza se niwe female DJ bazanye yari baravuze female DJ bazanye ari hehe yego ndahaguruka baravuga oya bambwira se ko tubona ko twatumijeho umu female DJ kuko anga twese twandi ba DJ bageze muri bane babajama eh babajama twashakaga umu DJ umukobwa none twabonye mwarazinye umu DJ w'umuhungu yesu we rero
nago nyine bizakunda yego kintu cyonyine kubura umukobwa kuri umukobwa ufite isura y'abakobwa yego cyo igomba guhindura ni imyambarire yego eh ukaje wambara dukanzu tujipo eh ndavuga nago bizakunda ibi bintu eh so rero nyine narebye mu ese niki nchaka se nchaka akazi cyangwa simyenda itume nsubira muri Afrika wenda nibyanzanye ntabibonye cyangwa ntabikoze ndavuga ya it's okay ndabihindura kaminduke niko kugenda nyine ndashopinga tsanye kuba umukobwa ku ngufu ntibyakugoye ntibyagutonze byarantonze mo gaki kuhindura luku yawe n'ubundi narabyambara ibintu by'abakobwa ndi n'umukobwa ariko nye ntago byari cyane no kuburyo mbona ko muno no biba nk'itegeko bushobora gukora ikintu wowe ugikunza ko cyabaye itegeko takiba nyine itubona wagira ngo barakugoye kandi n'ubundi bisabwa rero no byaje mi nk'ibintu bimeze nk'itegeko sometimes yari kunambaraga nk'ibintu nka manager twajyaga mu manager wo mu mama akandeba ndamvuga ati eh birakomeye cyane nyine impamvu byangwe ko byabaye itegeko naho ubundi kubyambara byo nta kibazo pe cyane ko muri ibyo muri ako kazi kanyu bavuga bati impamvu dushaka mu DJ w'umufumu w'umukobwa ngomba aba client arukuna bakiriya bibakurura eh none abati none se gutunaje umuntu amba makoboyi nibigofero n'ibijapa ubu nibwo kuki eh ya nabyo se mama aho ngaho rwose byo birumvikana oya umva rukuntu hariya arukuntu nk'aka kazi kacu byatangiye abakobwa nyine batabyumva batanabijyamo ku rwego umuntu akubona uri kudije umukobwa akavuga wo wawo ariko ubantu bamaze kumenya ko twabaye benshi aba female DJs ndende niyo mpamvu na nko boss atekereza akavuga atako se washya mu DJ w'umukobwa kareba ibyari byo rero buriya wese wambonaga nka Dubai ndimo kudije tavuga inahitaga bazo rero mu DJ sako atuka mu cyegihugu ko hari ikintu cyose bakubaza uva mu cyegihugu yego mbere yo kubaza n'izina ryawe wow hari ikintu rero hani Kigali cyamaze kugeramo kandi iyo bintu biri kuvuga byanga byemera nta nduri vugira ubusa ku musozi yeah sure umu ba DJ kazi buriya huzemo ibintu by'uburezi bene byinshi cyane ariko ntago wenda ndi buvugira abo ngaho nge ndivugira kuri cyanjye nyine nimba utarabona umukobwa nimba utarabona umukobwa wenda ari kinemo gukora kigaragaza ko ari cyo kintu nuka mu judging ntago mvuze ku judging nge mvuze ikivugo ibyo bintu we nubyo ariko nawe bivuga n'undi nabo baba ba judges ya ndabinukize ego none se ariko nyine nzanye koko ntago abantu wabashimisha ngo bivemo irene n'ubundi genda arenda n'abahungu bakavuga kuri amukobwa akunda abahungu mana yanjye ibozo kwiye none aho kunise giye kurangira aha sureba iyo muherezi nta kibazo ibyo bintu mwarabyize serivisi yihuse ya Onomo Hotel kandi saneza cyane Kamwe siviete. Kamwegereze naka kameza uterekeho. Umva bro. Amae siviete. Sche. Sureba. Eh, ya. Nje ariko buriya mfite kuno muramaje. Eh, use. Eh. Eh, na kibazo. Ubuno baguhaye akajiga gakasa nawe rwose. Sawa cyane. Ndayikunda. Ufite ibyo bintu none se mura byaravuye hehe? Oke ariko none wenda ntago umuntu yapfa kukwita. Like ntago umuntu yabona ihene ngayita intama. Yego. Bafite ahantu babyavuye ariko none namwe ni muka judging umuntu murebeye inyuma wana. Ngo ubone umuntu ngihita uvuga ngo eh ngura umuntu arirata mutaravugana. Eh ngura umuntu arasuzugura mutaravugana. Banze yegera umuntu umuvugishe. Ni numenye kubona ko yirata iva turamuntu arirata cyase nenda nimbo cyeka ko nge ndu murezi bien byageze tuba inshuti tuvugane byanga bikunda nago watwika inzungu y'ishumwotsi nimba turi nimba ndiwe uzabimenya ko ndiwe ako cyo tete tuvugisha ukuri umbe kuna abantu mwishyira mu bintu bigoranye dore wowe ukora akazi ku DJs yego bisaba kurara wicaye nako nyange ngo wicaye uhagaze uri ku DJ mu Rwanda na hantu bafite n'imyumvire nkonye Cedric sha mukire ahantu hari imyumvire
ivuga ko umukobwa akwiye kuba ayo masaha aryamye. Imyumvire bamwe bayigira ariko ntanazi n'impamvu. Kandi koko bita ko ari imyumvire myiza. Umukobwa waraye ijoro urumvikana hari ukuntu batangira kumuriramo ukundi kuntu. Cya kabiri. Kaba ubwo ni nka kera ucyambika nk'abahungu. Kaboyi. Cya gatatu. Koko sike akoze wakuru urumva wapfa kubona umugabo wowe ahamukura ese nanjye mpereza impamvu ntamubona undi musubize kubera yuko nambara nk'abahungu kwa ko nambara nk'abahungu bamaze kukuvuga ibintu by'uburezi cya kabiri urara majoro cya gatatu wenda reka mfata ibyo gusa icyo cy'uburezi rero umuntu we uzaza aje kuntereta azabibona yuko ntari we niko umva nyine umuntu wese tuzaba inshuti iminsi ibiri guzabona ko ntari we cyakabiri icyakabiri cyo kurara amajoro cyo ntago mbisobanukiwe kuko nyine kandi nyine uvuze ko ndara amajoro nkora nese ari murango umuntu ukora kaneta n'umuntu umuntu utumwe ndacyakwibarizaho ndakubaza paka uti urabizi ko akazi nyine ni akazi ni ukurara nkora ku buryo umugabo azajya aryama akakurindira ijoro ryose ntabwo reka kariya akazi bakampimyemo bakampimyeho ngo aboneke ariko nyine kankwira hari ukuntu ujya kumutereka kudoda umwenda akabona ko yawukudodeye pe ku buryo undi muntu wambaye anduta utamukwira nawe nanjye kariya akazi bakandodeyeho bivuze ngo nagahindura nibaye ngombwa se umugabo yatuma uhindura akazi nabonye kandi ni muri nanjye mu kandi kazi aya umugabo ntaza tumureka akazi ntabwo yatuma nkareka ubwo yatuma ngahindura aya ntuzatuma umugabo ntaza tumuhindura akazi nuko ye barama akazi gusa eh ni n'amazina ahubwo nzayahindura kisubi kubera umugabo none ahubwo kunda abagabo bamugobwa ariko koko kajya bavanga abagabo barabuze n'uwo nabyemeye oya ntabwo babuze barahari abantu b'abagabo barahari none se ariko nyine bitavuze kuki se ntahindura mbese bibiliya yavuze ngo mugandukire abagabo banyu ko bavuga cyane bagure banyu abagabo mugandukire abagabo banyu iyo bibiliya unarise bibiliya yaribeshye aho hantu tuhasibe ko birangira amatsiko atari ngombwa ariko nkayagira uri kuvuga ngo abone herena ku rurimi yawe byagezeho rite bari byo ntitubyihorere kuki tubyihorera ngiye muri ya ngira amatsiko kuko n'ayandi yose yagezeho cyangwa rifite akandi kazi rikora ashaka mwana cyo nta kintu uri bivugeho ngira uyu cyiza byihore nabi mbabaruri twereke neza ndi kuribona ku rurimi ni mama y'imana cyakoza mwana umuntu agiye dubayi aba yaragiye dubayi pe sushaka kugera kuki neri dubayi naryo rivaho bahumure naryo warikura naryo narikura ntabwo ari supaguru wasanga rikenewe mu rushaka rikenewe nzarigumisha yego ariko naragenze ndabona kaje amakokero nzarekeraho da niba rikenewe why not nise rimara iki aya se yandamara iki aya yose aya ibyo rishobora kuba bifite ikindi nta kindi kintu rimara nta kindi rimara nta kindi rimara ni umutako yego waratatse utaka n'ururimi yego wa mwana w'umukobwa uranyemeje kora hano cyenda muri komantere batubwira icyo rimara iherena nimba rifite akandi kamaro cyawe nise watubwiye ibyo rero naryo ku rurimi rimara iki ni ukuri nta kintu rimara ni ibisanzwe ni nk'uko ninashyizeho nayo ku matwi nayo ku mazuru yego ntibyakubabaje bariteraho of course waremerera babara bagushimangira icyuma ku rurimi ntabwo nari nzi ko ndi bubabare ku babare nababaye mbimenye ntabwo nari kubikora ariko nyine narababaye cyane kurenza uko nabyo expectingaga ko namaze iminsi mbabaranye ku bwiza burahenda pe sha mba mfite amakuru menshi ariko iryo ryo riranshanze nimereje nimereje irata
Aya nuko umuntu umwe afata aka video aragakata tereka kuri Twitter aravuga ati mutubwire bakobwa mufite amahere na kururimi muyamarisha iki aha ya nje gukwesha aka challenge ya sasa rero burange ngira ama challenge menshi cyane aha challenge ya mbere challenge ya mbere ntabwo iyo nari ngukumbuye biri seriye kandi turaburanyire ne yego cyane ko umukinnyi mwakundanaga mwatandukanye mana yanjye muracyakundana uwuhe mukinnyi umukinnyi wakinaga football ntawenzi ati warakoze no kwita umwibagirwa ngo ni se yamaraga iki namwibagiwe kabisa nihurire uriye ndakubwira ibintu by'abakinnyi abakinnyi baratendeka ntibakubwiza ukuri wowe kayakunywa kundana n'aba DJ bagenzi bawe murarana amajoro nimbo babumva haso zawe aho umuntu arajya gukina rokare nari ukundanye n'umuntu mudahuje profession mudahuje imyemerere y'umwuga biragorana birakunda ariko biragorana mwese mutandukana nawe nzi nabyumvise wabisobanuye hagana ruguru rwose buriya uwaho ngaho abaze neza niyo wakwanze cyangwa niyo wamwanze inde nako twavuze ko dahari nanjye numva nabi rega ikibazo cyawe kwa kanya se umuntu matara ukahita umwibagirwa ko nawe nuka tubeshye cyo none mumbwire numve wasanye twakunde ntazi ko ari umukinnyi kumba ari umukinnyi kimwe mu bintu byabaye udahari bahati mwakundaga yakoze ubukwe kucyorumbwira uwo muntu ntabwo nawe aramukubwira mbabe kuko byabaye udahari ukonje muri interview ese se mwakundanye yakoze ubukwe wenda nawe icyo arategeze yaracyuze ariko yakoze ubukwe mani izamwubakira bamubeke viza ako mana we mani izamwubakire mwubakire kandi umugore yaragiye we gutera umwaka ucyo ubwo ntera ishaba ngenda kumva urumva umuntu agiye kubona viza akoze ubwashize igihe cye kivuga ngo kujya uvuga ngo barayimubeshye mbese viza urayisaba ugahita uyibona cyangwa ntabwo ihita iboneka katurindire dutegereze ariko nka muteye umwaka ntayo azabona oya azayibona utera ishaba urabizi neza ntera ishaba kumva nawe mukinnyi yavunitse se nuwuye ngerega nawe nshaka nakumbuye n'umuntu wagiye kugaramuritse kudaheruka mu kibuga mu byaranze si ubwo ninde tubyihora ariko yakiniraga esi kigali cyane rero siporo ni ukuri kose ntawe nzi ngo yaravunitse ariko ibyo aribyo byose mumbwire baza amba kiza nta n'ubwemera ku mwaka ubaho cyangwa urawemera ntawe ubaho umwaka ntawe ubaho niba byawe niba bigomba kukubaho yego ishaba ryo niba bigomba kukubaho nyine ni time yawe iyo time yawe yageze urashininga niyo yageze kujya down nyine ujya down ujya down nkuko ushininga ariko ntabwo ashaba nta mwaka ugarutse i Kigali for all uje gukora akazi nk'uko n'undi wagakoraga k'ubu DJs DJ cyo kuzi icyo mbikundira abakobwa baba lucky cyane mu DJ sinzi n'impamvu nimba ariko ari bakeya ariko ababirimo benshi muntu abahorana akazi kabisa muhora mufite akazi mu maclub atandukanye biranagoye kuko buriya nanjye no gusanga umu DJ akorera amafaranga menshi kurusha umuhanzi yego kandi nandirimbagira icyo kintu kirababaje umuhanzi akavunika agakora igihangano umu DJ ugicuranga akagira amafaranga menshi kumurusha uyu muhanzi wo baravunika kujya muri studio ni ukwishyura bitoroshye kuko hari uwimasitaringa hari ukora iki hari ukwandikira samutayimuzi agiye umuntu akwandikira videwo abahanzi baravunika sinzi niba nabona imvune zabo ariko baravunika kabisa ese ko turi inshuti kutambwiye kuba umushuti wawe yibagishije inda Briane mbaho ubizi shaho ntiwambwira ntabwo nari mbizi ntabyo nari nzina mbere nanjye nabimenye inyuma higo
vugisha ukuri nukabeshye cyuri inshuti yego naranamusuye no inshuti yamusuye arwaye sanga yabagishije nda sanga yari yambwiye ko ari ibinure biri mu nda azajya gukuzamo rena naramusuye nyine of course barabikuyemo wabonye bikora wabonye bikora bikora gute nyine byarakoze ko kuwo yoyeye namaso byarakoze biramubereye wow wese wakuwe wawagiye yo yange yaye nagari nini yange nagira abanini cyane ariko na uzajya yo siko mbibona ko mva bihenze birahenze ee birahenze ariko nago biri muri plans cyake wenda nibiza nyuma ariko none nago mbitekereza ntamunyaga foto ndavuga ati wow ameze neza pe biramubereye nubwo se turamukira reka gukubitira mu mavi icyiza rwose humura Brian yari afite inda ari proud hakajya hashya ko umuhungu nawe yatubangamiye pe murigiye dukora ikiganiro aparitse hariya umusore abasore b'i Kigali nabo barizirikaye yakunyara iri kiganiro kikarangira ireneje mbabare akwere utazansenyera ntazagusenyera nganaze basi ubundi se nyine nari kumubuza ndarengana w'abandi byangana ubanga bagire ngo sindi singo uburi singo gatekerezo nanone usubize wabitekerejeho cyo ubu ngo buri singo oya ego oya aya naringize ngo aha ntago ndi singo ufite nanone ndi mukundana ezo bakura kura bakira ukura yego ko naro muri yo no muri matupu isama zembepe biki bye bintu wanda jo muri nyo muri tupu isama zembe umukongo mani karabutaka yego nshuti yanjye iyo ari kumbe ko nasuye Brian arwaye yanamusuye sawa cyane amafaranga ubisaba amafaranga menshi cyane abonye n'uwitwa Melody yigaritse esiko nabonje ameza cyarwo na umwe na element mbona element ni ufite inda kurusha Melody bwawo bwanyishe buriye amafaranga ikinaniye amafaranga ubundi uzajugunya shabura jugunya babyanze kinaniye umufungura jugunya jugunya shura byanze ngonwi ngura njye bakagutera nibuno eh hagati nda ni nibuno ugiye kubagisha washyiraho iki nana kimwe kubera iki nge nyine me uko Imana yandemye ndabishimira Imana wumeze neza niyo mpamvu oya sipiki mu maso byaterwa numbona n'amaso yundeba ne wabona ukomeye ukomeze neza nge ari ushaka kumona kabona ka neza cyo ndakabona ka tari neza ariko ku giti cyanjye sinde buri se gara iki twaye we hari iki twaye we nta kintu twaye kabisa nta kintu twaye ni namafaranga menshi by the way ah mu cyano bikoresha nimba binaba nta mu cyano bikoresha ariko nyine ngiyewe nta gahunda mfite nta gahunda ufite kubikoresha okay that's it ngaya ngukoreye itwa DJ Cyusa ntajya beshya avugisha kuri kwinshi cyane ha nge gukubaza ikibazo n'iki gutsinda nakubwira ikintu ukora ni nyitsinda cyo nabwo nungitsinda nanjye urambwira ikintu nkora ama mafaranga sawa ni nyikubaza ukagitsindwa urambwira ikintu nkora nawe ni nyikubaza uri kumva ukagitsindwa ndakubwira icyo ukora kandi sinde ngo imyidagaduro kugira ngo umvishe ukuntu rwose ngo baze ibintu byoroshye sibyo magingo yatuvugana dufite ministeri ifite ubuhanzi mu nshingano ministeri wikuriye iyo ministeri yitwa ngo iki icya kabiri uretse kuba ari minister iki kindi kintu azwiho nk'umwuga akora bayi yabayeho ryari sahubwo ngo usubiremo ikibazo
magingwa yatuganira tuvugana uri umudije hari ministeri ifite ubuhanzi mushingano minister uyobora iyo ministeri yitwa ngo iki wigogoringa wigogoringa cyumba barira yitwa ngo iki cyo kibazo cy'ambere icya kabiri uretse kuba ari minister ni nuhe mwuga wundi azwiho nabyo nzi pe basi vuga izina ryo ryonyine nta iyo ministeri sinyiza ye nabyo nzi muzi nuko niyitwa watsinzwe cyangwa uracyagerageza natsinzwe nabyo nzi nabyo uzi tugiye kugira ikintu ukora sasa rero kuko naguze minisita nayo nzi basi ndakubwiye izina rimwe uvuga irya kabiri okay abudara He? Na wenzi. Yes we. Koko. Okuri. Okay. Nje kubwira ikintu ukora. Yego. Nimba nyishoboye. Ugiye gukora mu ishakoshi ya. Ujye ukuramo ikintu cyose kirimo utubwiye ni uko cyitwa. Urakora mu ishakoshi yawe ukuremo buri kintu cyose kirimo utubwiye n'ukuntu cyitwa n'akamaro kacyo twagiye abo harimo igisakoza kirasakoza harimo rabero yego yo kwisiga ku munwa harimo charge irambonye n'imbunda harimo imfunguzo yego yego na canecus na kindi kintu kirimo ija gwaje zigahera ko tuniyo tujyana mu mfuka ko twari tuki ni gatoya that's right ambo cha kabiri cyari kimwe ikintu nkora mutsinda urambwira icyo nkora nawe ningutsinda ndakubwira icyo ukora icya kabiri bushari uramuzi yego bitre uramuzi yego bari hanze y'u Rwanda yego mwiserukira muce gitwa ngo iki nzi ko ari France France one bari mu France mwiserukira muce gitwa ngo iki batumiwemo by'urubyiruko by'urubyiruko basi nguhindurira ikibazo okay nta nubwo abantu ari inshuti zanjye nabwiye cya gahunda namenya bata gahunda zabo batazi imbwiye bari kumbaza abantu si inshuti zanjye babaye forume basi nguhindurira element na Bruce Melody baherutse mu Bwongereza muri weekend tuvuye mishize basi mu gitaramo cyitwa ngo iki cyangwa se serukira muco yitwa ngo iki nabyo nzi ntabwo bana n'inshuti zanjye ibyo gitaramo sinyizi sindiyo wimvuna for sure bwatsinzwe nyine wamenya ko ndazo natazi kubwiye usibye usibye kwibonekeza wowe umenya ko ndazo natazi kubwiye ate ahubwo kari aho ngaho bihera sindiyo ngo hantu nzageye wenda banabwo yaje mu Rwanda nabimenya kuko ndi muri icyo gihugu yajemo ariko uwo muntu si inshuti zanjye icyo gihugu si nkirimo nabibwirwa neza atsinzwe tuza ntabwo natsinzwe ubwo we mbaza ibintu bindeba nta kibazo ngo mbaze bikuriye bindeba rwose wumura nimba ari ikintu nzi ni ukubaza ibintu umuntu ibintu mureba ariko nabira kuri ibyo bintu nawe uba muri industry y'imiziki uri umudije waranabahaza iki ndirimbo zabo ni ngombwa se ngo be inshuti zawe ubundi indirimbo basohezo rero mba nzizi okay elementa yose y'indirimbo yitwa ngo iki segunda 30 yonyine ko busubira icyo kibazo uri umudije elementi indirimbo yatinze agiye gusohora yitwa ngo iki nzayimenya isohotse kuko nibwo nzandi kwicuranga sekunda ibintu byose nacyuze for sure ni isohoka nzayimenya kuko nzayumva ngomba nsabwa kuyumva basi tubwire iyo melodi agiye gusohora yitwa ngo iki nzayimenya yasohotse nayo simfo simforowinga na simforowinga
namenye gute ibintu atarasura ariko ibyo bize yasotse ndabyo yageze hanze ndayumva nkai downloading cyase ndi no kuremeza iki mishyashya nkai downloading basi tubwire umuhanzi w'inchuti yawe umwe umuhungu umukobwa umuhungu Danina none nta kibazo album yerekaga gusora yitwa ngo iki yitwa manu Album dana nano yaruka kusohora yitwa ngo iki? Yitwa Iminsi myinshi. Iminsi myinshi bro. Cyo cyora gikoze. Yeah, he's my best friend. Kukwera kai best friend wa. Yeah, sure. Umva ko tari iyo nago challenge, wamaze gutsingwa n'amashirinje atana ashize. Oya nago yansinze. Yego kugukubitira rwagace ikintu ukora. Umereza agira fafu. Ikumva? Umirisha. Nta kintu wibagiye mu byo wambaye. Sibyo? Ugiye kubitubwira. Hahereye ku rukweto. Umasago na mirongo ine. Nambaye inkweto ya Air Force. Ntacyo wibagirwe he? Isogisi. Ipantaro y'igisurubeti. Udukomo tubiri hano. Ukoreho udakozeho. Udukomo tubiri hano. Yego. Kamwe kanditseho Cyusa kandi nta marque gafite. Yego. Hano nambaye isaha n'akandi gakomo kanditseho Hermes. Inde? Hermes. Yego. N'agasengeri kaka. Nambaye n'agasengeri ka LED. Nambaye utuntu tubiri mu ijosi twanditseho DJ kanditseho Cyusa. Ndumva nta kindi. Tekereza neza kuko ibintu uri kuvuga bari kuhita babikamera bakabyerekana. Tekereza neza ko nta kintu wibagiwe. Ndi kumva nta kindi kintu nibagiwe. Witekereze neza. Witekereze neza. Kuko ufite usigaje amasegonda 20 yonyine. Tekereza neza kuba nta kindi kintu ugize gute wibagiwe. Nta kindi. Nta kindi. Ahagana ku kuboko kw'iburyo ibintu byose byari biriho. Wabivuze? Nabivuze. Iburyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nina gucetse. Happy birthday. Happy birthday. To me. Oh, thank you so happy much. Happy birthday to you. Nago njandira. Nako waye ndiza ariko sha sinjandira pe. Happy birthday DJ Cyusa. Keke yabanditsongo. Happy birthday DJ Cyusa. M.I.E. loves you. Yego. Naka na ikuteri. Na ikuteri nk'umu DJs. Nk'umu DJ twemera ukora ibintu byiza. Thank you so much. Banguhobeye ariko ndi ndaza kugobera. Ambo. Thank you, I appreciate. Uri mu bantu dufite hano muri industry bagize anniversary kandi twebwe we celebrate abantu bacu. Urumva umeze gute rero? Ndishimye cyane, ntabwo nyine nabyexpectingaga. So nishimye, nabonye message nyinshi cyane, abantu barampostinze cyane. Yabonye nabonye urukundo abantu bankunda, arabo nagiye marabo nzi, arabo wenda tutaziranye cyangwa tutarahura, babanzi nyine tumfite amarimo kutarahura. Bose banyine bampaye ama message menshi. So narishimye cyane. No munsi ngiye munsi wa navuze no munsi nkunda mu buzima bwanjye. No munsi mba numunye nishima cyane, no munsi mba numva ari bitangaza kuri njye. Ni iki gitangaje cyakubayeho utexpectingaga ku anniversary yawe? Kintu gitangaje cyambaye ku anniversary yanjye.
na twe turahantu n'umushito wanje twa Aline nyina itabi apanga nyina anniversaire nyina itapanga anniversaire ya tuhamagara abacuti banje azi barabipanga umva nyine numva gari ibintu bisanzwe ko turi bushake drinks nyeya nibyo kurya bice yari yabipanze nyine muhaza abantu benshi ba nkorera ibintu nyine bitangaje like banyine bankorera umunsi ku rwego udashaka kubye ku rwego nyine ntigeze nge expecting mama amafaranga wa niki kidasanzwe uzi kuri mama kubyara kimwe kidasanzwe nzi umuziho ku buryo uyu munsi niba arebe ikiganiro ukivuga akamenya kukize mama wanje ni umuntu ukunda abantu cyane cyane ikindi kintu nuko mba mbona nyine naramukurikije cyane sinzi nimba bizi nyine mba mbona ibintu byinshi cyane tumeze nkaho tujya kubihunya tumeze nk'aba twin ku rwego nk'ikintu enda ambwira ngo cyamubayeho nka kiyeye nange nkazakibona n'ikintu cyose nyine kimuriho kimuriho nyine nange ndagifite nyine kimbaho kwa nyimba enda sinavuga gute nimba wenda yariye cheese afuruta cyangwa se atayirye nyine ubwo nange yariye nza guhura nka cya kintu nyenza kigeze kikananira ikindi nyine ni umubyeyi ugira urukundo rwinshi ndamukunda cyane ashaka kuba atabizi ko nyine ku rwego mukunda ndamukunda cyane nge nta nubwo na nyine mfite ibihumbi 10 kuri telefone nyine bidafite ikibazo niwe muntu wa mbere ntekereza nyine mba numva deservinga kubona 5 nanjye ngasigara na 5 yego ndamukunda cyane of course nk'umukobwa biragoye ko avuga imyaka bagize ntabwo abakobwa benshi nzi ko babikunda ariko iyo umuntu ari kugira amasabukuru abantu bafite abantu bamwizihiza bamubwira twishima kuburiho nk'uko tubikubwira turi umuntu w'ingirakamaro kuri twebwe uri umuntu mwiza challenge zizamo nababyeyi nijya kubwira bati buku pe nta kuzukuru ntaki ntabwo bajya babikubaza cyane mama wanjye nagambaza umwuzukuru kuko ntabwo yambaza umwuzukuru atarambaza umugabo kuko ntabwo umwuzukuru yava he ambaza nyine umugabo arambaza se biti sina kope nta fiance ufite bimeze bite gutambwira nabwa mama wapi sifite ikihe kibazo nyine ntabwo mama wanjye yabyumva cyane kuko turi n'abana benshi kandi dufite umuhungu umwe n'abakobwa benshi abandi bose nyine bagiye bashaka ku myaka mito nyine mike 22-23 nyine baba bakoraga mariage so rero nyine impamvu njye yababona bitabaho rero abimbaza cyane icyo kizanamushimisha kuba namushyira umuhungu dukundana ngiye rero keke twakugeneye twayikoresheje muri amakeke design amakeke arts mu kanya ndabatanga nimero zabo abashaka gukoresha amakeke nabo bayikoreshe muri keke nziza igaragara neza kubera ko tukuzi kuri umudiji ubikunda niyo mpamvu hagaragaraho ikirango cya ekuteri nk'igikoresho ukoresha hafi ubuzima bwa buri munsi I myself mpamvu ngiye abantu byangomyemo ko wagize aniveriseri nanagushimira mu minsi nabuze mama wambaye hafi ndavuga kuri PD yawe I have to be there too kubera kuri umuntu wanjye inshuti yanjye thank you so much for that yeah thank you too yene ndishimye cyane nye numva cyane ko yanabaye 25 kwa gatanu kwa gatandatu I mean nye numva ko byarangiye ko yashize 2 days numva nje mu kiganiro kwa nambwiye ngo ukunda kwinjira gahunda sumbeshye ndakubwira nago nkubeshye so rimvuga nyine byaranarangiye waranabyibagiwe ntabwo nyine nabye expectingaga man nyine gira umutima utabaho thank you gira umutima mugari cyane nyine ni byiza imana ijye ibibwira umugisha so ujye umenya ko ufite abantu bagukunda mwana ego byerekwa ni iki barabimbwira barabikubwira gusa ego ngo barandahiye urashaka kuzashyira umuhungu mama wawe wabivuze ngo azishima n'umushyira umuhungu mukundana uburaho utarashyiranye ku muhungu mukundana yego kubera iki se iyo barebye ubona batari seriye oya ntabwo ariyo mpamvu ahubwo njye navuze ntabwo igihe kiba cyakageze
ntabwo na mama nazanya muhere mushire no muhungu ngeje ngo dushwane mushire nturiya nayo n'ikintu by'ikigali bisigaye bimeze birakomeye cyane yarabwiye kubona umuhungu yashyira mama ndirimbo numvise nabanga kubona ngo guko ngo ni fifira yarimye ndirimbo ivuga ngo ngo birakomeye cyane ngo kubona ngo umuhungu ngumba ngo gukunda ngaka kugira madam babiri mu bwo bafam so rya nyine biri mu bwoba no kubona umuntu uvuga ngo uyu muntu mushire mu wanje nuko ubomba kubona ko ari ibintu biri sérieux cyane rya muvye naga ari umuntu wo gukinisha okay ndo babyeyi babo umubyeyi heshira abahungu ijana cyase nda batanu batandatu akumwanje ntagara ukumwangira shaje n'umukecuru nyine mba numva ko ntakinisha nyine ibyo nzabona biri serie kuko mbona ko biri serie cyane cyane yego kandi ragiye ngo ni step itangira n'ubundi hari ibindi bigiye gukurikira so rero impamvu naramujyana nagiye step irageraho ako nigeraho nzamushyira yego akubaratse cyavuga ngo ngo bahungu ngo kubiragwe kubona umuhungu ushyira mama nyine ngo biragwe kubona umuhungu kugira madamu wabwo so iyo wirebye neza ubona wabavama madamu w'umuntu why not ari ngo bajije ikibazo gikeneye gusobanura ni cyane ngiye navaho madamu w'umuntu mama w'abana yego yego inshwi yego yo wirebye ubona rwose mama mama wabana rwose mana aho mama wabana mwiza ukunda umugabo we umwubaha umwumvira naje gusanga aba igitsina gabo bajya agahungu nyine bakunda umuntu umwe ububaha ego iyo rero iyo byapfuye iyi niyo icyo kintu cyaboze muri hagati ku mugore cyangwa se ku mukobwa w'umukope cyangwa umugabo nyine biba bya relationship ba yapfuye kandi nicyo kintu wiyizi kandi ikintu cyo yene numva nzanakora ahubwo nicyo nizi kubaha yego yo ndubaha pe wese ubizire ne sha ndabizi pe yego bigusende buri byageze mu rukundo bibindi hari ukuntu umuntu ari umwana mwiza ko mu rukundo bikaba ibindi bibazo ageze mu rukundo razuzugura oya nyenda vuze wowe nzi mu buzima busanzwe ntago nzi mu rukundo ariko ibyuzi no ibaza umuntu nzaba nakunze nahaye umutima wanje ahubwo se nzamwubaha gusa sana muheka nzamwoza ibirenge nzahita njya kwiga gukora massage yesuwe ako nyine ndabizi ko azaba niwe muntu uzaba yarakize pe biwerewere by'ibisore birahanga abagore barabuze mana we umva ikintu umva cyawuze ni ngo wowe kisi mfite amakuru ko wakoze ubukwe ye weho wakoze umurenge hano mu rwanda ngo irusizi narawukoze irusizi ugisa agira irusizi ujya agira usizi muri filime mu murenge wawe ntabwo uri proud y'umugore wawe ngo nywe proud y'umugore wanjye kandi nyine kuki wagiye musa irusizi niho avuka nta mugore rega ni umushi oya ntabwo wakura umwana karada ngo umujyane rusizi kuko kandi kanada ibuka kanada rusizi oya ukuntu gahunda zagenze mwagiye gukora umurenge rusizi cyane noneho agiye arataha agiye gushakira ibyangombwa akoherereza viza musangayo mukora ubundi bukwe ariko nawe wanyu ni igitwa kunumva na operasiyo zari nk'iz'igitwa amakuru tuba tuyafite ntukabona utwihangugire ngo nawe twakwiyawe nawe zawe ziba ziri imihanda oyasi ngo nagiye vuye karatangira usizi kumana we ibyo ndi kuvugura bizi wibicurika bisobanure neza reka byumvikane madamu yavuye canada yego yego azi kigali yego mujya gukora mu murenge irusizi yego mu virusizi yego duce kanombe avuma mara gukora ubukwe asubira canada uraduherekeza yego yakubara we ya papa ngayo nguko rwose operasiyo ni uko yarangiye nk'uburokore aho wabuze umugore umwana aragira ati ngiye nakuba nkakoza n'ibirenge akuriye umugabo nka roko wamwubana bera rokesi ubu se tubashyira ko iwakuba ahandi yego si si umugabo yego ikibazo cy'iwe ibintu by'ubukwe ntabikozwa ubugabo ni ngombwa ubukwe gushaka umugore wenda nyine arabukoze irusizi umugabo ni ngombwa ubukwe ni ngombwa yego niyo mpamvu ndabukoze niyo mpamvu wabukoze wowe irusizi
Kabgaruzi se chaho umumeze nka forode ngo nabantu bafotoye nabwiye ati nzabona ifoto hanze kibazo se ko bafotoye ni barasohora amafoto bayahaye wowe wabanje kuba haoninga wabwiye ati amafoto muyamereze indi mite musiba yazi ibyo bintu amakuru yakugezeho ati wowe wasanje kubuyazi ngo yabo baki bose wancinzaga nta nawe aho yo ndayazi pe niko karubana dore bibera mukabari nawe yawe rero ari imihanda pe Hey, yanjye nayo yarandagaye irusizi yawe ntacyandagaraga kubwa rusizi nguko rero have a happy birthday mama nimero 0783 nimba ushaka keke nziza waho umuntu ku munsi mukuru we akabasa neza akayikunda hamagara 0788 ubwo ni 8377 517 ni muri ama cake art bakahita bayikugeza mu buryo bwihuse zo 7 8 8 7 5 7 cyangwa se zo 7 8 4 3 9 3 4 kuri WhatsApp wanabandikira utiriwe wirushya bakayigusangisha aho uri amaniversaire ubukwe n'ibindi bitandukanye mukenera amakeke mujye muha akazi uwitwa Cedric ni ukora umuhungu ufite discipline wakiza kiri muto yasha namwiza namwiza cyose yamukunze ngo ni namwiza aracyari muto nayi nahise mbona utuziranye aracyari muto uri amwana wamufata ku ngufu ni singo ariko ni muto sinabikunda rwose kuri amwana umufata ku ngufu yewe se ndiki cyurashaje cyoya cyane uko ari neza warambyaye nuko ari neza sorry asha muntu akunanye na baba hati badafite imyaka 48 aya uri amwana wacu aracyari muto cyu turakwisabye ndaje nana mutari mukure hano nubwaze aya nzabyirukanga mo nzamureka oya turagusabye sibyo arasenga yo nkanje irene we bisekanda senga ariko se ari arubwo ngiye byanze arubwo mbihakaye urimo kubiseka senga cyangwa imana ni onkre wawe yagubwiye ko ntasenga imana ni so nani nzi ko data wa twese ni mwishu ni data wa twese ariko wowe mabona utarimo mwana w'abandi ba muri korari aririmba ku murongo w'imbere kandi navuze ko nzahinduka ageze aho ushyira amaherena ku rurimi mwana w'abantu mwice mbabarira nzayakuraho nimba nariho nzayakuraho urajomboramo nzakuramo aya turakwisabye umwana w'abandi mureke tiyoreje umara rwose abakinnyi baracyuzuye rero siporo irabafite rero dutesha umutwe babarire kamenya aho nkenewe ubwo nyine rwego aho nkenewe nahumvishe cyane cyane muze mumenya ahantu mushakira abagabo uvuga ko umwana abantu umva kankomeze njya muri Ferwafa komereza muri Ferwafa na za minisiteri nako na za Ferwasi na bya volleyball nyambona ari barebare amakeke rwose yareke hari abana bato yagenewe ahwi ndakura kwe Cedric ko muri amafaranga ntabwo uri buyasohora yawe sawa yeye nga umva ko urukivuze ngo ahubwo uramumbe imwana amaze kubikira hari abutse abyumvisha wa muntu w'umwana ahubwo ni njye mwana nsanze ndi umwana ahubwo uramumbe yeye ngaye nk'uko rero ndagushimiye cyusa kandi happy birthday once again umeze ugira icyumweru cya fresh cyane ushime sibyo shime mwana naribi kinera amafaranga tugwe n'amafaranga yego aho indi mara yamaye yaye nkurimo wowe ujya kujya Dubai amafaranga wanyemereye imbere ya kamera n'uyame dollars 100 wa muretse singu yambwiye nanga ko nzazara mu gato okay gaba singuriza use nagiye kwikopesha basinguriza nkwishura muri karitsiye barenda kumwinja ko ari amafaranga watubeshye nzanza nkwishure nyine eke ko ara bamenyesha ko ara bamenye kandi ukomeza ugira ibihe byiza sibyo yeah thank you so much man isubizo mwakuye nshaka kubwira abantu rero ikintu nshaka kubabwira no kuri MIE nuko tubakunda cyane nge nande nge nande wowe nande nge ndabakunda kubakunda byo nge nawe yeah nuko tubakunda cyane yeah sari kindi
kirenze urukundo ngo nta jambo ryahindura ubuzima wavuga wajye ushaka kutuga mu duhindura ubuzima nawe ubuzima se ubuzima wabuhinduza amagambo wowe eh sha ubuzima na amafaranga zawuhindura na amagambo ye mu byorere aho aka bantu babaye cyuse ko byakomeye Ewe, sawa sawa wakoze kuza cyu? Nakoze. Ngarambaye imisatsi nakosore. Ameze imisatsi myiza. Kiri umuntu.